iby'amoko muri Kenya birimo biraganisha ahabi kiriya gihugu. Muri Kenya hari ibintu by'amoko bimeze bite? Ya muri Kenya muri Kenya hari ikintu gikomeye cyane abantu batazi. Kenya kuva yigenga politike yayo ishingiye ku moko, ariko cyane cyane amoko magari manini agera kuri atanu. Ni ukuvuga abakikuyu, abajyaruwo, abarushya, abakarengini, hamwe n'abitwa bakamba. Ariko ayo moko nayo afite abo twita allies, amashuti ayashabikiye. Abo bafatanya. Abo bafatanya. Mu mwaka w'2007 habaye amatora yari blade. Yabaye ishyano ubwo abakikuyu ari nabo bakunze cyane cyane ko ari nabo benshi mu gihugu bicwaga cyane muri Rift Valley. Muri uwo mwaka habayeho amatora yabayemo ikibazo, abakarengini basa nk'aho kubera yuko bari batsinzwe bari baramenyereye kubaho ku butware bwa witwaga Moi, rero baje kwinjira muri politiki mbi y'ubwicanyi. Nibure ko bari babikoze bimeze nk'aho ni nka genocide yo guhiga abakikuyu bari batuye iwabo mu karere kabo kitwa Rift Valley. Bari abashyizi bakize babagirira nabi ku buryo bibarwa yuko abantu barenga 1000 bapfuye, hagati y'igihumbi n'ibihumbi bibiri barapfuye. Abandi muzi yuko ubundi official figures ntabwo zikunze kuba zigaragaza ukuri, cyangwa ariya mibare ushyirwa ahagaragara n'inzego za leta ngo ntivuga ukuri guhanditse. Ariko abantu barashize, abenshi bahungira muri Uganda baraza barahaba, abandi bahungira mu bindi bice bya Kenya, abandi basubira mu bice bya bene wabo b'abakikuyu, abo bita ngo ni ubundi bita ngo ni mountain people, abantu baba mu misozi. Ubu rero icyabayeho nyuma yaho, nubwo habayeho gutora uwitwaga Mike Kibaki icyo gihe yaratewe, nubwo bavuga ko yari yibye amatora nk'uko bakunze kubikora, kandi icyo gihe hari hariho ubufatanye hagati y'abajyaruwo bo kwa Raila Odinga noneho n'abakarengini, abakarengini bo kwa Ruto. Noneho basa nk'aho icyo gihe bari bafite solidarite imwe, bari bafite ubumwe. Noneho rero haza kuba ikibazo gikomeye. Ni ikihe kibazo cyabayeho mu butegetsi bwabayeho mu makaga, mu mujinya no mu bindi byose? Noneho kugira ngo bihoshe, uwitwa Raila Odinga uwo ngo bamuhaye kuba minisitiri w'intebe, bisa nk'aho ibintu bihosheje biraceceka, ariko amakimbirane ahari ashingiye ku moko twabivugaga. Hanyuma yaho amatora yaje gukurikiraho, witwa Arap Moi, Daniel Arap Moi wari warapfuye. Ubundi yari iri yashaka rya Kanu yari yarasigiye umuhungu wa Kenyatta wahoze abaje kuyobora Kenya. Ariko muri ayo matora ntiyashoboye gutsinda. Ariko no kuko igihe cya manda y'imyaka 5 cyari kirangiye cya Mwai Kibaki, nta kundi yagombaga kubigenda. Noneho bakora alliance yindi, ubundi bumwe bw'ubufatanya, ubundi bumwe bw'ubufatanya ntuba hagati y'abantu bari barahemukiranye. Niyo mpamvu ibintu by'amashyaka menshi ari ikibazo gikomeye cyane tujya tubivuga, cyane cyane muri Afurika yacu. Noneho ba bandi bangana, Kenyatta umukikuyu ashaka gufatanya n'uwitwa Ruto ukomoka muri ba bandi babishe. Ruto arangira abaye koko vice perezida. Birakomeza kugeza noneho igihe manda ya Kenyatta irangiye. Imaze kurangira rero ahirangiriye ibyabaye warabibonye. Ruto yashatse kubona kwiyamamaza kuba perezida w'igihugu. Icyabaye gikomeye ni igiki noneho? Kenyatta ntabwo yari nubwo uri ari vice perezida yamwishimiye, ntabwo yamukundaga.
noneho we Kenyatta nk'umuntu ugitike ashaka kwemeza bene wabo bakikuyu yuko kugira ngo bifatanye na wa wundi wari vice president we ubari baragiranye igihango wundi bwoko wundi bwoko wundi bwoko bw'abakarengere ari we bari barahanye igihango cyo gihango kikaba cyaraje ariko hariho inzigo y'abantu ukubicanye bishwe noneho agira abacyukwe bagenzi biko bakwiriye gushyigikira Raila Odinga umujyaru kandi ibyo bintu abajyaru n'abakikuyu n'abantu bangana urunuka noneho uriya mugabo Ruto we aza nk'umunyabwenge aza kwifatanya n'abandi bakikuyu kuko yashaga amajwi yabo abereka ko ari we bakwiriye gushyigikira nabo muri aho kumushyigikira nabo barabitekereza barabate Kenyatta ni uwacu ariko arashabwiye ngo tujye mu bajyaru uwo abantu kuva na kera tutumvikana uhereye mu gihe cyaba Jaramogi Oginga Odinga n'uwo tugato mu mboya mbese bagira rivalry guhangana ibyo ni ibintu byatumaze muri Afurika dufite ibibazo ndajya ubona rike n'abandi bitabagwa pan-africanists bagiye uko badashobora kugira icyo bageraho kuko twebwe uwamaze kudushyiramo umuzira bw'ubu uri inyuma w'inzangano dushingiye ku moko abanyafurika ntabwo bashobora gushyira hamwe ngo bagire icyo bageraho ntishobora gukunda noneho urumva itaguyeho kiri muri uko abakikuyu bamaze kumushyigikira Odinga hari abakandida babiri bagombaga abo yagombaga gutoramo uza vice president uwa mbere ni uwitwaga Professor Kindiki uwo ni umukikuyu ukomeye kandi wubashywe wa kabiri ni uwitwa Rigathi Gachagua ariko uwo ntabwo abantu benshi bamukundaga ariko Ruto akaba ari wakunda kuko afite ukuntu yamubonaga njye nkatekereza nuko Gachagua nkatekereza nuko n'impamvu wenda ari we yahitagamo cyane ni uko yarebaga yuko aciriritse atameze nk'uriya kuriya uriya ni umuntu aba niwe benshi buriya bwoko bw'abakikuyu niwe bwashakaga nubwo nawe ari mwene wabo Rigathi Gachagua ariko niwe bashaka kubera imbaraga ze uva n'umuntu wize cyane ni professor rero bakumva yuko ari ukwiriye kubahagararira ariko nibwira yuko Ruto yamutinye kuko yumvaga wenda ashobora kumushadowing mbese guhagarara nawe akamurusha igihagararo cyane niko mbibona noneho arwana na wa wundi yuko bafata wa wundi uciriritse aha ari we Rigathi Gachagua urumva iyo nene ni gimmick ni politique nani ku rundi ruhande ufite ikibazo ko buri gihe ushaka yuko umuntu ba vice wawe mu kazi utinya wa wundi ushobora kuba yagucarengenga cyangwa aragara yuko ari hejuru yawe we ni professor kandi arava muri barabwoka kumva rero wenda atazashobora gutegeka neza no kuyobora igihugu neza mu mbaraga ze wa wundi amuri ruhande icyo yakoze rero nubwo abakikuyu bose batoye abatoraga mu itora abagiye gutora muri babandi babiri bakikuyu bene wabo bagiye kubatora bo bose amajwi bayahundagaza kuri Kindiki Professor Kindiki ariko perezida tubara byanga ku buryo amatora yashubirishijemo gatatu agaragaza uruhande rwe noneho wa wundi rubanda rw'abakikuyu bari bashyigikiye arikubita kwabonye yuko perezida atari uwagombaga ku uwagombaga kuba perezida atashobora kumwemera kugira ngo bakorane na telefone ngo ayikuraho bamuhambwe rwa gatatu ntiyaje kuko yaramaze gutsinda kabiri abireba noneho kubera havuye bahita bafata turono ngo avuyeho uyu nguyu niho ugomba gute gutoranywa kugira ngo abe vice president wa Ruto kubera ko biriya bintu bigendera n'amoko niko byagenze kuko baratora matora uko yagenze bamwe bavuga yuko habayemo no kubona uburiganya yego si tubihakana kuko twabonye icyigisho cyacu kindi cy'aba abantu bazakibona kirimo uburyo Facebook n'undi mutwe witwa Analytica wo muri Amerika bivanga mu kuyobya amatora abera mu bihugu byinshi byo ku isi harimo na Kenya ubu rero ntabwo twabihakana dushobora kuba byarabaye abantu bave mu bintu bya bino bintu byose ni umukino ukomeye ariko icyampa abantu bagakanguka bakamenya ubu rero aho bigeze perezida wa Kenya ndetse na vice perezida we uwo twavugaga William Ruto ndetse na
gashagwa gashagwa barareba na ingwe yes barareba kubera iki kubereho muri ya myigaragambyo yitiriwe ngo ni Gen Z bivugwa ko gashagwa yashyigikiye rwa rubyiruko mwibanga ngo ruto aruhamo n'amashyamo n'amafaranga kugira ngo urwo rubyiruko ruhirike leta ruhirike leta cyangwa ruhirike uriya mu ruto leta se si president yahira yahira ntabwo ari ya president guserika haruguhirika haruguhirika president ariko leta ikaguma warabivuga ibyo nukuri kuko bavugaga ngo ruto must go ruto niba bashaka gukuraho wenda leta igasigara hariho rero kuvuga ngo irambutse isigaye nini bagombaga guhita fa akaba wagomba kuba president yari gashaka wagombaga kuba vice president yes vice president bavuga yuko rero ibyo bintu yabigizemo uruhare byumvikane ko ariko yabikoze na Kenyatta abishyigikiye kuko Kenyatta n'umuntu yababajwe n'ukuntu ruto ruto yabaye president yes ntabwo yabikundaga rero hakaba hari abavuga yuko na Kenyatta yarabishyigikiye kugeza ubu Kenyatta ari kwa muganga ararwaye ameze nabi niyo makuru dufite sibyo yuko amakuru menshi bamwe habarimo na bya fake binyuranye ubu rero inteko ishinga amategeko ya Kenya irashaka irashaka kweguza vice president gashagwa kandi bamaze no kubitorera abenshi ariko noneho hariho abaturage bakomoka bwoko bw'abakikuyu n'abandi bantu benshi bahagurutse bakavuga ngo no ntagomba kuvaho noneho ngo bigiye kuba ibintu bya parlement ahubwo bibi bya electorate babandi batora ari bafata icyemezo kuri vice president wabo kuri ruhande bikaba ari byo ariko dukurikije itegeko nshinga wenda ubona bwo n'uburyo bwo kumukuzaho ariko bashobora kuvuga ngo no twe turanze ahubwo turashaka referendum twebwe abamutoye kuko yatowe hamwe na perezida yatowe n'abaturage na vice perezida yatowe n'abaturage ibyo bishaka kamarampaka ishobora kuba ariyo iri buveho uyu niyo kampanye bamwe barimo ure icyo kintu cyo gukurura nivute nikuvute nk'uko babyita mu giswahili ni ikibazo kururukururu ubu ndibwira yuko perezida Ruto agiye kumara imyaka ibiri ari mu butegetsi niba ntibeshye kuva muri 2022 niba bigiye kumera bityo rero manda ye ishigaje imyaka itatu kandi nta kintu na kimwe yari yakora kuko ahora muri izo nduru as if that is not enough ntabwo tuzi ibishobora gukurikiraho ashobora kuba kaduruvayo wenda gakoresha imbaraga za gisirikare n'iki byose ariko yanzwe kuko hatangiye kampanye y'abantu bakoresha baba bloggers birirwa batuka perezida birirwa bavuga ibintu bihaye kuba mu mpande no bishingiye ku moko no ku mashyaka birirwa bavuga ibyo gusa bikarangaza abantu benshi ibyo rero ni trend cyangwa n'ubundi buryo ni fenomena nishya muri politike za Afrika ishingiye ku moko nk'uko tubibona kurabibonye no muri Uganda birahari biro birashaka no kuba no muri Tanzania sibyo ko Tanzania yo politike ya leta itandukanye cyane niyo muri Kenya no muri kano karere kacu ariko birimo nako biraza mu cyumweru gishize kuwa mbere hagomba kuba ibyigaragambyo yaje kuburiramo ariko bafunze abantu benshi hakoresha imbaraga nyinshi biriya bya Gen Z ntabwo bizarangira nk'uko twabivuze abantu barabiryamiye muri Nigeria barabihagaritse gukoresha imbaraga zikomeye no muri Kenya nuko muri Kenya ho nta nubwo bazihagaritse kubera imbaraga ni gimmick ya politiki uko byagenze nabo byibuka Ruto yahise ashakisha uburyo yakwifatanya n'aba bajya ruho babandi bangana n'abakikuyu bayobowe n'utwa Raila Odinga aramwiyegereza amubwira yuko niyemera kumushyigikira nawe azamushyigikira kugira ngo abe umukandida uyobora komisiyo y'ubumwe bwa Afurika nawe ni umwanya ukomeye niho guherekeza umusaza ko afite imyaka 81 ubu ngubu hafi agiye kugeza kugira ngo yisazire neza kandi mu byubahiro bikomeye urumva abantu bafite iyo mentalite bati nubwo ntabaye perezida wa Kenya no problem ariko ntibashaje ufite umurimo ukomeye hameze neza kandi yari ashobora no kuhaba imyaka yindi nka 10 akazava hari yabamushyira muri serikeyi so rero ibyo ngibyo byatumye acisha make yumvikana Ruto akaba ari umuhanga cyane mu kunegosiya kandi ntabwo abirimo wenyine abafatanyije n'imbaraga z'umwijima utegeka isi.